umva wowe umuntu mushyiri ni umushuti wanjye umva icya mbere ni uko ari bumwe gutya urabizi ko nta rundi rukundo andai noneho gahunda ibaye feshi dore ubu ngubu ngiye kwikoma icyana yesi alo yo bebe bi kwaye sha ni ukuri nisa none se icyana wakizanye kimeze neza gifite amatako ku buryo imana ndashaka kwitamo ikintu mbabarira we utamvugisha menshi hose mba nahatunganyije kuko ngiye kurya icyaha gisange ndi smart cyangwa ndi nacyo habuze ko mbona amasaba yageze kandi gahunda mba numva yasheze akaba nicyo gihe kabise kambanze numva aho bageze mbabarira kuko ndumva nayagaye siko meze nkaho nayataye kuri njyewe tuba tumeranye ariko umva nyine nawe wihangane ndabizi abakobwa muba mugiye gukorera uduceri ibikini wihangane n'umusebye ntabwo umusebye mbuzane bwa buntu ahubwo muhamagare wumve nimba imva mbuzane bwa buntu bwo kuvuga ngo ngire ya kofi ngo ngombe kwiyitirira umva bare n'umusebye icya mbere ni uko ari bumwe gutya urabizi ko nta rundi rukundo sunzi uzi ko nawe amafaranga washyize imbere maze ubwo njyewe umuntu ntazi utanzi ubwo njyewe nagenda tukabana mu bwa mbere nkaba ngiye kumukorera umva wowe byihorere njye nzi ko nakasha bazifite ahubwo wowe ntuze kunsebya wowe icya mbere ni uko ayo twavuganye ari muyawe nta n'ibindi ahubwo ayo muhamagare wumve nimba gifite gahunda nakuwemera ko niyo wajya tugakora karambere yanakongeza mana we ahubwo uwo niwe sawa hamagara vuba mva nawe rero kubera stress uba wanzanye ugira amafaranga yo wagira ngo warayameze uzi ko yamamagaye usa ubundi budusanze yambe mva hamagara vuba vuba we tudasanga yagiye mureka mpamagaze ntabwo wanshyurije rero ntabwo nawe ari ukwishyuza none se ubungubu urabona ntaduhamagaye aha ahubwo agira vuba ikibazo se mwana ndumva iciye imodoka andai noneho gahunda ibaye feshi dore ubu ngubu ngiye kwikoma icyana yesi alo yo bebe bi kwaye sha ni ukuri nisa none se icyana wakizanye kimeze neza gifite amatako ku buryo imana ndashaka kwitamo ikintu mbabarira we utamvugisha menshi kandi icyo bishaka ni ukuntu wese agura akantu
Oya mana ago kabura mana icinkanje mana uzumufunga nkorera ariko wallahi ahubwo mubwira icyo cyana kirirekura mana wari yari gyungisha w'umwana kaza kifata kifata bikarangira nange icyo yakibize Sawa baby kabisa gira vu urumva